Hakavuzwe amazina nyayo y'inkwano yatanzwe. Ni ikiganiro mugezwaho na Ndimurwayo Jean Bosco cyateguwe ku wa 10 Kanama 2025. Ndabashuhuje mwese abakurikirana ibiganiro binyura kuri urubuga rw'injyana mu byiza. Iki kiganiro kiritsa cyane kuri kimwe mu bice bigize imisango y'umuhango wo gusaba no gukwa, kijyanye no kuratira abandi inkwano zatanzwe, akenshi hifashishijwe amazina y'inka. Mu mateka y'u Rwanda, inka yari ifite agaciro gakomeye cyane. Niyo ahenshi cyane ku bafite ubushobozi yakoreshwaga mu gutanga inkwano mu gihe cyo gusaba. Cyane mu gihe cyo gusaba umugeni. Igihe rero babaga bagiye kurata ubushongore n'akamaro k'inkwano yatanzwe, bifashishaga amazina y'inka, akenshi asa cyane n'amazina y'inka yakoreshwaga ku mashyo y'inka z'ibwami. Ni amagambo yari afite igisobanuro nyacyo muri icyo gihe cy'amateka, ashobora kuba atajyanye n'ukuri kw'inkwano zitangwa muri iki gihe, aho ushobora gusanga atari n'inka yatanzwe. Mu gutekereza ku ndangagaciro zari mu gikorwa cyo gusingiza inkwano muri icyo gihe, nuko izo ndangagaciro zajyana n'igihe tugezemo, aho ubutunzi bubarirwa mu gaciro k'amafaranga, kandi hatabayeho kwimika ibitari ukuri cyangwa kwivuga ibigwi by'abandi. Niho havuye insanganyamatsiko y'iki kiganiro ko hakavuzwe amazina nyayo y'inkwano yatanzwe. Ni ikiganiro kiri mu rwego rw'intego ya mbere y'uru rubuga rw'injyana mu byiza, ariyo yo guharanira ko ukuri kuba kimwe mu byihutirwa. Kigamije gutanga igitekerezo cyakangura ubuhanzi bubumbatira indangagaciro zijyanye no gusingiza inkwano zatanzwe, ariko bukazibukira kwimika ikinyoma, kwirata ibitabayeho cyangwa ibitari ibyawe. Muri iki kiganiro ntituri bubashe kwinjira cyane mu mateka yose ajyanye n'umuhango wo gusaba no gukwa, uko wakorwaga mu mateka n'uko ukorwa ubu. Turavuga gusa ku bikunze kuranga igice cyitwa kuvuga amazina y'inka. Ntituri bushobore kandi gutanga ingero z'uko tubona byakorwa. Turatanga gusa igitekerezo cyavumbura inganzo y'abasizi mu kurata inkwano zakoreshejwe mu bukwe runaka, kugeza n'aho buri bukwe bushobora kugira umwihariko w'igisingizo cy'inkwano hashingiwe ku miterere, ingano n'agaciro k'iyatanzwe. Ntabwo kandi turi bushobore kuvuga birambuye ku gisobanuro n'ibigize inkwano mu mahanga atandukanye. Turitsa gusa ku byashoboraga gukoreshwa nk'inkwano mu gihe cyo hambere n'ibishobora gukoreshwa nk'inkwano muri iki gihe. Ku bijyanye n'amazina y'inka, ntituri buvuge ku rutonde rw'amazina inka zahabwaga bitewe n'aho zikomoka, dore ko urwo rutonde rushobora kuba rurenga amazina 40, nk'uko tubikesha inkuru yitwa sobanukirwa n'amazina y'inka, yashyizwe ku rubuga rwa YouTube rwitwa Amateka Yacu TV ku wa 26 Mutarama 2023, aho bayasobanura bihagije, bikaba atari ngombwa kuyasubiramo. Nta nubwo turi buvuge ku mazina y'inka hashingiwe ku mabara yazo, kuko intego y'iki kiganiro ijyana cyane n'ubuvanganzo, kandi amazina nk'ayo wayakenera yasanga mu nkuru yitwa Amabara y'Inka, yatangajwe ku rubuga rwa YouTube rwitwa Inteko y'Umuco,
yatangajwe ku itariki ya 3 Ukwakira 2000. Turavuga gusa ku mazina y'inka akoreshwa mu misango y'ubukwe. Aha naho ntituri bushobore kuyava imuzi mu miterere yayo ko yakabaye mu bice bitandukanye by'igihugu. Turitsa gusa kuri bimwe mu biyaranga bijyanye no gushimagiza inka zabaga zakowe umukobwa, maze tubonereho kureba niba uyu munsi uko gushimagiza kukijyanye n'ibikorwa muri iki gihe, bitazaba akayamvugo y'ikirondwe cyumiye ku ruhu kandi inka yarariwe kera. Amateka y'amazina y'inka. Kwifashisha amazina y'inka mu misango y'ubukwe muri rusange, usanga abanyamateka n'abasizi batandukanye nka Sanzabera Jean de Dieu mu gitabo yise Umuco mu buvanganzo, nk'uko tubisanga mu nyandiko yitwa Amazina y'inka mu muco nyarwanda iri ku rubuga rwa www.wikipedia.org. bahuriza ku kuba byaratangiye gukoreshwa mu Rwanda mu kinyejana cya 18 ku ngoma y'umwami Yuhi wa 4 Gahindiro, ahasanga mu mwaka w'1746. Byakorwaga mu rwego rwo guteza imbere agaciro k'inka. Uyu mwami yaciye iteka ko amashyo y'inka aremwamo imitwe nk'iy'ingabo, ndetse iyo mitwe ikajya ihanganishwa nk'ingabo ziri ku rugamba, bityo inka ziri muri ayo mashyo zigahimbirwa ibisigo ari byo byitwa amazina y'inka. Bakazirata ubutwari, ubwema n'ubushongore nk'iby'ingabo zo ku rugamba. Icyo gihe rero inka runaka yatanzwe mu rwego runaka yahabwaga igisingizo, bayirata ubwiza n'akamaro, babisanishije n'umutwe w'ingabo runaka, maze umwisi wayo akayihanganisha n'izindi nk'uko imitwe y'ingabo yahanganaga agamije kugaragaza ubushongore n'ubuhangange bw'izo yakoye. N'izatanzwe nk'inkwano nazo zaratwaga muri ubwo buryo. Usanga kenshi amazina y'inka tuyasanga mu ruhererekane mvugo, kuko ari ibyivugo byagendaga bihindagurika bitewe n'ahantu ndetse n'uvuga. Uyu munsi ugasanga benshi mu bayakoresha basubiramo ibyo bisingizo nk'uko byavugwaga muri icyo gihe cyo hambere. Rimwe na rimwe ugasanga bihabanye n'ukuri kubiba bikorwa muri iki gihe. Isano y'ibyaratwaga mu kuvuga amazina y'inka n'ibyari biriho. Mu mazina y'inka havugwaga amazina y'imitwe y'ingabo zabaga zikomeye muri icyo gihe. Tuvuze nk'imitwe y'ingabo yitwa ibisumizi mu gihe cy'umwami Ruganzu wa kabiri Ndoli mu myaka y'1510 kugeza mu 1543, abashakamba ku ngoma ya Yuhi wa gatatu Gahindiro mu myaka y'1746 kugeza mu 1802, ingangurarugo ku ngoma y'umwami Rwabugiri mu mwaka w'1853, 1895 n'iyindi. Ibigwi cyangwa ubutwari byaratwaga inka byabaga bijyanishijwe n'ibigwi by'umutwe w'ingabo runaka zitirirwa ko ariyo zikomokaho, kandi byabaga ari byo koko. Ibigwi, ubwiza n'akamaro byavugwaga n'abisi mu buryo bwa gisizi byabaga bihuje rwose n'ibigwi byabereye ku rugamba by'umutwe w'ingabo usanishwa n'ishyo iyo nka ikomokamo.
byabaga kandi bisingiza akamaro mu butunzi bw'umuryango uyifite, cyane cyane ku bijyanye n'ingano n'akamaro k'umukamo. Byabaga kandi bisingiza akamaro mu butunzi bw'umuryango uyifite, cyane cyane ku bijyanye n'ingano n'akamaro k'umukamo itanga, uburyo amata yayo abungwabungwa mu kuyacunda, mu kuyatereka ku ruhimbi, mu gutunga abagize umuryango no mu kuyazimanira abashyitsi. Gukunda igihugu byarangwaga no kukirwanirira ku rugamba. Intwari ku rugamba ntiyabaga yarashoboye kwicisha icumu n'umuheto byayo abanzi benshi, ikabatsinda ku rugamba rukomeye, icyo bitaga urugamba rumisha imituku, ahantu hatandukanye. Ikabasha kwikingira ikoresheje ingabo yayo y'umutamenwa, maze igatahukana intsinzi n'iminyago, ikivuga imyato mu gitaramo cyo kuvuga amacumu. Iyo myato ni nayo mu misango y'ubukwe abatahira b'inka bafatiragaho urugero mu kurata inkwano yakowe umugeni. Kurata akamaro iyo nka yari ifite mu butunzi bw'umuryango watanze inkwano n'akamaro itezweho mu muryango wakwerewe, byashimangiraga rwose ko inka yari ifite uruhare rukomeye mu butunzi bw'imiryango, ndetse bakanaboneraho no kugaragaza uko inka zikenurwa, barata urwuri ziragirwamo, ibibumbiro zishokeramo n'inkuyo zikoreshwa mu kuzifata neza. Muri make, kuvuga amazina y'inka mu muhango wo gusaba no gukwa byari ukumurika ibigwi, ubutunzi n'imico ndangabupfura by'imiryango yahanye abageni, no kwiyemeza kubisigasira no kubiteza imbere. Uko bimeze kose, ibisigasiye indangagaciro bigenda bihinduka mu gihe runaka, ariko indangagaciro zo zikomeza kubaho. Kugira indangagaciro zisigasiwe n'ibitagikoreshwa bishobora kugabanya ndetse no kuzimiza agaciro nyako k'izo ndangagaciro. Amazina y'inka mu gihe ishingiro ry'ubutwari n'ubutunzi ryahindutse. Kuva ku ivuka ry'amazina y'inka mu kinyejana cya 18, ibihe byagiye bihinduka. Ibyifashishwa ku rugamba rwo gukunda igihugu bigenda bihinduka, haba ku ngabo ziri ku rugamba nyirizina, haba no kuri buri wese urasanira ku ruhembe rwo guteza imbere igihugu mu nshingano runaka afite mu gihugu no mu muryango by'umwihariko. Ubutunzi bubazwa hakoresheje agaciro k'imari igereranijwe n'agaciro mu mafaranga y'u Rwanda cyangwa mu madovize y'amahanga bugenda busimbura cyangwa se bwiyongera ku butunzi bw'inka. Kuva icyo gihe, agaciro kabazwe mu mafaranga runaka nako kinjiye mu ruhando rwa kimwe mu butunzi bushobora gutangwaho inkwano nk'ikimenyetso cy'icyubahiro n'ubufatanye bw'imiryango yahanye abageni. Nubwo bimeze gutyo, usanga abenshi mu bavuga igisingizo cy'inkwano bakomeza kwivugira inkwano imeze nk'iyo hambere. Ni ukuvuga ya nkwano igizwe n'inka imwe cyangwa nyinshi zatanzwe, zikavugwaho ubutwari n'ubushongore byo kuryoshya imisango gusa, kuko icyo birata ntaho kiba gihuriye n'ibyakozwe, kugeza n'aho hifashishwa ukwabira kw'inka kwashyizwe mu majwi ndangururamajwi. Uretse kuvuga imisango inogeye amatwi, usanga akenshi habuzemo amakuru nyayo, ibigwi nyabyo, muri make inzira yo kwimakaza za ndangagaciro zo guharanira kuba intwari, kuba ingirakamaro, kugira ubutunzi
no kuba imfura isa n'itarimo, ahubwo bishobora gukururira benshi mu kwitoza kubeshya, kwivuga ibigwi by'abandi no kugira ubunebwe mu guhanga ibishya. Hakavuzwe amazina nyayo y'inkwano yatanzwe. Mu mateka dusangamo ko inkwano yashoboraga kuba ikindi kintu kitari inka. Yashoboraga kuba amasuka, imirimbo runaka cyangwa andi matungo. Kuvuga amazina y'inka hajyanishijwe n'inka yavugwaga mu gihe cyo hambere, usanga bidaha ubundi buryo bwo gutanga inkwano, budaha umwanya ubundi buryo bwo gutanga inkwano, yaba ijyanye n'ubutunzi bw'iki gihe bubarirwa mu gaciro k'amafaranga runaka. Ubutunzi bw'uyu munsi bubarirwa mu ngano y'amafaranga, imitungo itimukanwa n'imitungo yimukanwa umuntu yaba umugore cyangwa umugabo atunze. Kugira ikibanza n'amasambu bigaragazwa n'umubare wa za UPI zikwanditseho ndetse n'aho biherereye, kugira inyubako yo guturamo, kugira inyubako y'ubucuruzi cyangwa y'inganda ishobora gukoreshwa nk'ingwate yaguhesha amafaranga runaka muri banki, kugira ubwizigame runaka mu kigo cy'imari, kugira imigabane runaka mu kigo cy'ishoramari, iyo migabane ikaba igenda ikungukira buri gihe, kugira akazi ko ku rwego runaka kubera amashuri, ubuzobere n'ubuhanga ufite n'ibindi, nibyo bibarwa mu gaciro k'amafaranga bigashyirwa mu rwego rw'abafite ubutunzi bwo ku kigero runaka. Umuhanzi wararitswe n'umuryango runaka ngo azaza wuvugire ibisingizo by'inkwano, uzakwa umugeni mu muryango babengutse, akwiye kwitegura mu buhanzi bwe, agashaka amakuru nibura akayashaka ku nkwano izatangwa, kuri bimwe mu bigwi biranga imiryango yahanye abageni, ku kamaro ikizatangwaho inkwano gifite n'uko gitezwa imbere, yarangiza akabishyira mu mvugo ya gisizi. Umwanzuro kuri iki kiganiro: amazina y'inka yagize uruhare rukomeye mu guha agaciro umuhango wo gusaba no gukwa mu mateka, kandi akomeza kugira urwo ruhare muri iki gihe. Abumbatiye indangagaciro zo kubaha no guha agaciro, imvano y'ubutunzi, kimwe no kurata ubutwari mu gukunda igihugu, by'umwihariko ku bagize imiryango yiyemeje guhana. Mu gihe cyo hambere ubutunzi bwari bushingiye ku bworozi bw'inka, naho ubutwari mu gukunda igihugu bwari bushingiye ku kukirwanirira ku rugamba hakoreshejwe ingabo, amacumu, umuheto. Uko ibihe byagiye bihinduka, ubutunzi bugenda bubarirwa mu gaciro runaka k'imari umugore cyangwa umugabo afite, bigashyigikirwa n'ingano y'umutungo hamwe n'umurimo akora. Gukunda igihugu, hejuru yo kukitangira ku rugamba hakoreshejwe intwaro zigezweho, kuri buri wese hiyongeraho kurangwa n'ibikorwa n'imyitwarire iteza igihugu imbere mu ruhando rw'amahanga. Muri iki gihe usanga benshi mu bavuga amazina y'inka bashingiye gusa kuko yatangiye mu ntekerezo zayo, ariko indangagaciro zari ziyarimo ntizishobore kugezwa muri iki gihe, kuko akenshi ibivugwamo bitaba bihuye n'ukuri kw'ibiriho muri iki gihe. Ni muri urwo rwego hatekerezwa ko bikwiye ko cya mbere, amazina y'inka yo hambere yashyirwa mu nyandiko kugira ngo akomeze afashe mu ruhererekane rw'amateka n'ubuvanganzo. Cya kabiri, inkwano ishobora gukomeza kwitwa inka, ariko iyo nka
ikaba ari igipimo cy'agaciro runaka katuma havugwa umubare w'inka zakowe ujyanye n'agaciro k'inkwano yatanzwe. Cya gatatu, abiyemeje kujya mu mwuga wo kuvuga amazina y'inka bakwiye gufata akanya bakajya mu nganzo ivuga neza inkwano izatangwa ku wabararitse. Cya kane, igisingizo cy'inkwano y'ikibanza, inyubako, imigabane mu kigo cy'imari, amafaranga, inka, andi matungo n'ibindi cyakwibanda ku kamaro igitanzwe cyari gifitiye umuryango uyitanze, uko cyari gifashwe ngo gitange umusaruro, n'ako gitegerejweho ku rugo rushya no mu iterambere ry'imiryango yombi. Cya gatanu, ubuhanzi bwakwita cyane ku biranga muri iki gihe urugamba rwo gukunda igihugu, imibanire myiza n'iterambere, bigashishikarizwa abato n'abakuru mu misango y'ubukwe. Murakoze, duhaye ikaze inama, inyungurabitekerezo no gukosora aho bikwiye ku byavuzwe muri iki kiganiro, kugira ngo igisingizo cy'inkwano mu misango y'ubukwe kibe umwanya wo kwimakaza ukuri mu bantu b'ibyiciro byose, n'iterambere mu buhanzi buryoheye amatwi, bwuje ubuhanga kandi buzibukira guha intebe ikinyoma. Murakoze, mugire amahoro y'Imana.